imyaka 30 yarashize ingabo zaho zari za FPR inkotanye zihagaritse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 aba barabarwanye mu mikoro mato biganjemo abasore bari bakere bato nabandi bagiye bahabwiye imyitozo y'urugamba huti huti ku rugamba nyene rwishiraniro gupfa no gukira kurokora basigaye n'ibyasigaye ku gihugu numurava discipline n'icyari kigambiriwe byagejeje ku nsenzi no guhagarika genocide yakorerwaga abatutsi mu gihe amahanga yari yarangije kwivanira makabu haherewe rero kuri aba basirikare cyangwa barabarwanye nkaba nyuma y'imyaka 30 genocide yakorewe abatutsi hagaritswe u Rwanda ubone kimwe mu bihugu bifite igisirikare gihambaye cyane kandi cy'umwuga mu buryo bwose bushoboka ku mugabane wa Afrika RDF igisirikare gifite umwanya ukomeye cyane muri politiki z'imibandire n'amahanga ku Rwanda ndetse n'ubukungu n'iterambere ry'igihugu uretse mbonda n'imyenda ya gisirikare baranga icyarimwe ingabo z'u Rwanda zabashije gushinga ibendera ry'iki gihugu henshi mu mahanga binyuze mu bikorwa zibarizwa maho zoherejwe hose ibendera ripepera hejuru cyane mu kirere cy'ibyo bihugu icyarimwe ari nako kandi zigira uruhare mu gukwirakwiza indangagaciro cyangwa se n'imigenzereze mu buryo rusange y'abanyarwanda haba mu bijyana n'imibereho ya buri munsi politiki n'ibijyana n'ubutegetsi nabyo bikwirakwizwa muri ibyo bihugu biciye muri ibyo bikorwa by'ingabo z'u Rwanda zihabarizwa Bangi ku murwa mukuru wa Centrafrica buri wa gatandatu wa nyuma wa buri kwezi ubonaho abari umunsi w'umuganda nko mu Rwanda aho muri Centrafrica ntabwo ari uko byahoze igihe cyose ahubwo n'abasirikare b'u Rwanda babarizwayo babihatangije bafatiye ya mbere mu gusukura uwo mugi Colonel Alphonse Gahima ni wayoboye itsinda ry'abasirikare b'u Rwanda muri icyo gihugu mu gufatiye ya mbere na ubwe n'igitiyo na kupko patanga urugero anagenzura icyarimwe ko ibyo bikorwa by'umuganda byose bigenda neza ari nako kandi ingabo z'u Rwanda zifatanije n'icyo gihugu cya Centrafrica zigira uruhare mu kubungabunga amahoro cyangwa gufasha leta y'icyo gihugu mu gucunga umutekano ni nako biba ngombwa ubwo umuganda wahatangijwe n'abasirikare b'u Rwanda bahabarizwa bakawugiramo uruhare bafatanije n'abatoyo yo mugi ibyo rero uyo munsi bihakorwe igihe cyose bazirikana zimwe mu ndangagaciro z'abanyarwanda binyuze mu ngabo z'u Rwanda zihabarizwa Ababo ni bamwe mu basirikare ba mbere b'Abanyacentrafrica 512 bari barangije imyitozo yabo n'amasomo ya gisirikare bahawe n'ingabo z'u Rwanda. Icyarimwe muri Centrafrica ingabo z'u Rwanda zihakorana n'abacancuro b'Abarusiya kugeza ku kurinda umutekano wa Perezida w'iki gihugu Faustin Archange Touadera. Nawashima byimazeyo igihe cyose uruhare rw'abasirikare b'u Rwanda mu kurinda umutekano mu gihugu cye no gutoza abasirikare baho. Aho muri Centrafrica rero uhura n'umusirikare wambaye ingofero ya kaki ubwa kabo wari mu Rusiya uretse ko kuri bo mu buryo bwihariye wanabirebera ku ruhu rwabo kuko benshi ari abazungu iruhande rwabo abambaye ingofero zitukura ubwo n'abanya Centrafrica naho iz'ubururu bose n'abasirikare b'u Rwanda babarizwayo nyamara guhera ubwo Evgeny Prigojine yapfaga nyuma yo kugirana ibibazo n'igisirikare n'ubutegetsi wabo mu Burusiya wagnaye nayo yagize ibibazo n'abarwanyi bayo baragabanuka cyane muri Centrafrica ntibakomeza kubarizwa mu bikorwa byinshi bari basanzwemo ibyo nabyo ku rundi ruhande byahindutse inshingano z'abasirikare b'u Rwanda bariyo icyarimwe RDF y'abanyarwanda yafite abasirikare mu buryo bubiri bamwe binyuze mu masezerano hagati y'ibihugu byombi abandi nibo bageze igice kinini cy'abahabungabunga umutekano nanone mu butumwa bwa Loni Minuska nayo muri rusange iyoborwa n'abanyarwanda mu buyobozi bukuru bwayo nk'umuyobozi w'igipolisi cyayo n'uyoboye ubwo butumwa bwose bwa Minuska Madame Rugwabiza Valentine ubwo rero binyuze no mu butumwe ngabo z'u Rwanda zibarizwamo muri Centrafrica imibandire y'ibihugu byombi nayo ntakabuza yahise ishyirwa ku kindi kigero cyo hejuru abanyarwanda benshi bisanzuyeyo abashoramari batandukanye b'abanyarwanda nabo bapakira amafaranga yabo bava i Kigali berekezayo ku bwinshi wahera nko kuri Rwanda nayo yahafunguye byerekezo bishya mu bikorera ku giti cyabo nk'uyu munyarwanda Sindilandre yavuye i Kigali yegiri bangi ahashinga imwe muri restaurant ahubwo ni nko kuyigura kuko yahoze ari y'abandi bashoramari b'Abafaransa bahavuye ubu niye ikaba n'imwe mu z'amabengeza ziganwa na benshi aha ngaha i bangi business ye ubu ngubu yamaze kuba ubukombe ati byose biragenda neza nakiriwe neza kandi nanone iyo mbona hose iruhande rwanjye hari abasirikare bacu b'abanyarwanda bantekanye cyane numva ari nako nakomeza gushora imari no mu bindi aha ngaha uhere rero mu bufatanye mu bya gisirikare
ibigo by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro by'abanyarwanda nabyo byahawe ibirombe bacukura amayo mabuye y'agaciro nka za diamant, zahabu na nickel muri Centrafrica. Andi masezerano menshi mu buhahirane n'imikoranire nayagiye agerwaho nyuma y'ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi bwagezweho mu bihumbi 2019. Byose byagera muri business n'ubuhahirane. Iruhande rwa President Touadera hari ministre w'imirimo ya leta n'iterambere Pascal Bida Koyabele, yemeza kugeza ubu kwinyuma y'Abarusiya ku mwanya wa kabiri abandi banyamahanga bafitanye nabi imikoranire iri hejuru cyane ari Abanyarwanda. Ati iterambere mu bufatanye n'abafatanya bikorwa bacu nta kurishidikanyaho na guto kuriho, dukurikije n'ibyo twakomeje kugenda tuvumbura mu butaka bwacu hari nka zahabu ku bwenshi rwose ndetse n'ibindi. Amafaranga yo ahangaha ntabwo ari ikibazo na gato kuri twe. Mu mibare y'uyu ministre Pascal Bida, ishoramari hagati y'ibihugu byombi u Rwanda na Centrafrica mu myaka mike ishize ryabarirwaga muri miliyoni 200 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo byose rero nta kabuza byakomeje no kuzamuka kuko niyo mikoranire yarushijeho kwaguka no gushyirwa ku rundi rwego rwo hejuru. Byose bituruka ku bufatanye bwa mbere mu bya gisirikare n'u Rwanda icyarimwe nabyo ariko bikomeza kugira uruhare rukomeye mu iterambere ry'u Rwanda. Inyange, ikigo mu Rwanda gitunganya umusaruro uturuka ku buhinzi n'ubworozi nk'amata n'imitobe muri Centrafrica, ibyo gikorerayo mu mibare yose na buri faranga. Ministre Pascal Bida byose yabikubwira mu bufatanye n'ibindi bigo byaho. Ntabanga yakwirirwa bishyiramo, ariko ibijyana n'amasezerano mu bikorwa by'amabuye y'agaciro byo ntabyo yakubwira, kandi n'ibisanzwe hose iyo bigeze kuri iyo ngingo. Albert Nsengiyumva ni umwe mu baherwe b'abanyarwanda wahoze ari umunyapolitiki wabarijwe no muri guverinoma y'u Rwanda, asanganywe inganda ze mu Bushinwa, ariko nanone ahitwa Damara mu nkengero za Bangi aho muri Centrafrica hafite ubutaka bunini cyane ku buso bwa hektare zirenga 5,000 byose. Yatangiye kuhororera inka ikaba imari ye nini nawe yashoye mu bijyana n'ubuhinzi n'ubworozi aho muri Centrafrica, kimwe n'abandi banyarwanda benshi bafite amafaranga bashoye muri iki gihugu cya Centrafrica aho leta yaho yabahaye ubutaka bungana na hektare zirenga 60,000 bwose bwo gukoreraho ibikorwa byabo, ahanini bahinga ipamba cyangwa ibite byengaze zikorwa mama mesa. Muri Afrika, Rwanda Peace Academy, ishuri rya gisirikare ritorezwamo aboherezwa mu butumwa bw'amahoro hirya no hino ku isi, ryafunguwe mu Rwanda mu 2012. Ku mwanya wa kane nyuma ya Bangladesh, Ubuhinde na Nepal, u Rwanda ni rwo rutanga umubare munini w'abasirikare babungabunga amahoro mu butumwa bwa Loni. Abo rero barimo aboherejwe mu bihe bitandukanye muri icyo gihugu cya Centrafrica, ahandi nko muri Sudani cyangwa muri Mozambique, kuba ingabo za RDF zizi gukora intambara. Ubwo rero no gukora amahoro kuyashaka no kuyasigasira zibifitemo ubunararibonye, nk'uko bishimangirwa na Afande Denis Musoni. Ati mu gisirikare dusanzwe tuvuga ko ugomba kumenya kurwana kugira ngo ugire n'amahoro. Twe rero biratworohera cyane kuva rwose kuri kimwe tujya ku kindi, biterwa n'ikigezweho n'amabwiriza twakira. Gusa yari intambara ubwo niyo dukora, yabara amahoro ayo niyo dushaka cyangwa tugasigasira nuko bimeze nta kundi. Ibibuga by'akazi n'imiterere yabyo nibyo biba bitandukanye. Gusa ku rundi ruhande, mu bumenyi, ubunyamwuga n'ibindi byinshi cyane mu ruhare ingabo z'u Rwanda zigira muri ibyo bikorwa byose byo kubungabunga amahoro, RDF inahungukira kenshi nayo mu buryo bwo gutoza abasirikare bayo mbere yo koherezwa mu butumwa. Nabyo byongera cyane ikigero cy'ubunyamwuga mu bya gisirikare byose ku gice kinini cya facture yabyo yishyurwa na Loni. Colonel Gilles Rutaremara uyobora Rwanda Peace Academy ati ese muri rusange n'ubutaka buhuriye hamwe rero intambara n'imvururu mu bihugu bimwe izo zihita zinahinduka imbogamizi ikomeye cyane kuri business, ntabwo abantu n'ibicuruzwa biba bicyongeye kwisanzura mu rujya n'uruza. Nk'uko abivuga rero, mu gukemura izo mvururu zose no gushaka amahoro aho ingabo z'u Rwanda zerekeza hose muri ibyo bihugu, niko naho hafungukira ibyerekezo bishya ku ishoramari ry'abanyarwanda, abandi bakerekeza yuko bwenshi mu kazi bahemberwa cyangwa na business nto bidasabye igishoro gihambaye. Muri Mozambique habarizwa abasirikare b'u Rwanda naho kuva mu 2021, uretse intambara zo kurwanya abakora iterabwoba no kubamenesha mu bice bitandukanye bagenzuraga, niko aba basirikare b'u Rwanda bagira n'uruhare rukomeye mu bikorwa bitandukanye by'iterambere n'imibereho myiza y'abaturage kimwe no muri Centrafrica.
n'ibihugu byinshi kuri uyu mugabane wa Afrika bibona nanone ku rundi ruhande birimo inyungu nyinshi zifatika cyane mu guhitamo kugirana amasezerano y'imikoranire na RDF y'Abanyarwanda mu bya gisirikare no kugarukana amahoro cyangwa guhashyinya ishyamba ku buryo aho zoherezwa kugeza aka kanya bigaragara ko bitanga umusaruro uri hejuru cyane bigereranijwe n'ubutumwa bw'amahoro bunyuzwa mu ngabo za Loni cyangwa n'iza Afrika yonze ubumwe. Vuba aha ibyo byanashimangiriwe byihariye muri Central Africa na Mozambique nka Palma ubu ni umujyi ugaragara nk'utuje cyane rwose. Nyamara aho ngaho mu 2021 hari ishiraniro n'isebaniro rikomeye abarwanjye b'amahame y'ubuheza nguni buhambaye bwa Islam bahe inkongi cyo baciyeho cyose bacimitwa abaturage. Nyamara mu gihe cy'ibyumweru bike gusa abasirikare b'u Rwanda bamaze kuhagera bahise bambura uyu mujyi abo barwanjye bari ishami rya Al-Qaeda. Intambara n'ibitero byihuse cyane abasirikare ba RDF bahakoze n'imwe muri operation za gisirikare zemeje amahanga ubunyamwuga bwabo bwo ku rwego rwo hejuru yewe no mu burengerazuba bw'isi babireberaga kure ntabwo babuze kumirwa. Uburyo intambara n'imitwe ikora iterabwoba ziramba ndetse zikanagora cyane nyamara aho ngaho iyo yasojwe mu gihe gito gusa mu gihe abandi ku ruhande nabo bataburaga kubategemense ngo bazi ko ntabyo bazivane imbere nabo siko byagenze. George Yakasa hayobora Hotel Amarura hata abasirikare b'u Rwanda barangwa no kubaha bidasanzwe baba bambaye neza bagaragara neza n'abantu beza iruhande rwabo tuba twumva dutekanye cyane ugereranije n'ibibera ha byose. Iruhande rw'uko gufasha Mozambique mu ntambara zayo ntabwo bigendera aho gutyo gusa mu kivandimwe kandi ndacyari kimwe mu bihugu bigeme tuhungu karimano yagatangaza ku mugabane wose wa Afrika. N'abasirikare bagera mu 3,000 b'u Rwanda bahise boherezwa mu butumwa bwihariye muri icyo gihugu harimo no kurinda nanone imirimo ihambaye y'ikigo Total Energy cy'Abafaransa nacyo cyahashoye miliyari 20 zose z'amayero mu mirimo yo gutunganya gaz. Aho n'amasezerano rero yihariye u Rwanda rwabigiranyemo n'igihugu cya Mozambique n'abo Bafaransa kandi ku rundi ruhande nk'abangira umushinga ubwo nabo ntabwo bari kure cyane yabyo. Inzego zitandukanye ziremeze zitavuga rumwe n'ubutegetsi muri Mozambique zemeza ko ari ibinyacumi bya za miliyoni z'amadolari atangwa buri kwezi muri ibyo bikorwa byo kurinda imirimo y'icyo kigo mu mushinga wabo rutura wo gutunganya no gucuruza iyo gaze ya Mozambique. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga agaruka ku mirimo y'ingabo z'u Rwanda muri iki gihugu cya Mozambique n'ibyagezweho ariko ibyaba bijyana nayo mafaranga yose muri ubwo bwumvikane ntabyagarukaho. Ati twaciye intege cyane ubushobozi bwo kurwana bw'umwanzi muri Mozambique kandi turacyana bikomeje ibyo twahakoze byo biranivugira biragaragara ntacyo kubishimangira tubifitemo. Mu kuzamura cyane rero discipline ubunyamwuga n'ubuhanga mu ntambara ingabo z'u Rwanda mu mikoranire na Loni mu kubungabunga amahoro hirya no hino mwese rwakira nanone miliyoni 20 z'amayero ava mu bumwe bw'uburayi binyojejwe mu kigega cyabwo gishyigikire ibyo bikorwa mu kugura ibikoresho byifashishwa mu butumwa nk'ubwo ariko bitarimo nanone intwaro zica. Mu gihe u Rwanda ubu runashinjwa gutera inkunga abarwanyi ba M23 mu burasirazuba bwa Congo amafaranga nk'ayo atuma batari bake muri abo barushenja bahekenya amenyo abandi basaba ko rutakomeza kuyahabwa ibyo nabyo ntabwo byapfa ko bakundira gutyo. U Rwanda ni umufatanyabikorwa ukomeye cyane muri gahunda zo kubungabunga amahoro byanyura muri Loni Afrika yonze ubumwe cyangwa no mu masezerano bwite hagati yarwo n'ibihugu bitandukanye mu mikoranire mu bya gisirikare kurwegeze ruhande muri izo gahunda zose rufite mu ruhare rukomeye cyane gutyo binyuze mu ngabo zarwo birasa n'ibidashoboka kugeza ubu. Antonio Maggiore ni ambasaderi w'ubumwe bw'Uburayi Maputo. Ati twebwe dukomeza kuganira igihe cyose n'u Rwanda n'abandi mu mahanga kubireba abakongo ntabwo tureye mpumye ariko rero u Rwanda ni umufatanyabikorwa uhambaye kandi wo kwezerwa cyane mu by'umutekano aho rero tugomba kumvikana no kubyegengeseramo cyane. Iyo ni intera ihambaye cyane igisirikare cy'u Rwanda kigezeho ntabwo ari ibihugu byinshi kuri uyu mugabane wa Afrika bifite umwanya wa ngombwa bene ako kagene mu mikoranire n'abo bandi nk'ubumwe bw'Uburayi cyangwa na Loni ubwayo mu bya gisirikare umutekano no kubungabunga amahoro. Igihugu cya Benin mu burengerazuba bwa Afrika icyo ni icya mbere muri icyo gice nacyo giheruka gufata ya mbere gitabaza RDF y'Abanyarwanda nyuma yo kuba nacyo cyaratangiye kugarizwa bikomeye cyane n'ibitero bya hato na hato by'itera bwoba. Abasirikare b'u Rwanda baroherezwa yo ku rugamba magingo aya ariko niyo mikoranire na yereho mu kubafasha mu byo butasi no gutoza ingabo zabo. Ubwo Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yerekezaga mu ruzinduko rw'akazi ko tondo ku murwa mukuru w'icyo gihugu mu kwezi kwa gatatu ku mwaka ushize
iruhande rwa president wa Benin Patrice Talon atu Rwanda mu bijeje serikare twigejeje cyane rwose ku bushobozi bwo hejuru bwiza ibyo niko bimeze ntako bikabiriza kubirimo mu byukuri naho president Talon wa Benin bari kumwangati ingabo z'u Rwanda birazwe zimenyereye cyane intambara pe mwarabyumvise vuba hangaha berekeje muri Mozambique cyangwa no muri Central Africa rero dufite amahirwe menshi yo gukorana nabo abanyafrika bene wacu mu kudusangiza uwo bumenye n'ubunararibonye bwabo tugakemura natwe ibibazo byacu mu byukuri rero nyuma y'imyaka 30 genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ihagaritswe ubunyamwuga bw'igisirikare cy'u Rwanda ubuhanga mu ntambara no kubungabunga amahoro byashyizwe hejuru cyane ku buryo nyene bwabaye ubwo buhanga bwa gisirikare ariko icyarimwe no mu buryo bwe hariye cyane mwese ubu hose bamaze kumenya no kumenyera abanyarwanda binyuze mu mirimo y'ingabo zabo haba mu Rwanda no mu mahanga icyarimwe ni igisirikare bwacyo gifatwa nk'indorerwamo y'ubudaheranwa umurava no kweganisha abanyarwanda bifuza urugero ruhambaye rw'ibyo bashobora kugeraho icyarimwe bikananyura mu masezerano ya gisirikare rugirana n'amahanga hakoherezwa ingabo zarwo byose hamwe bikagira n'uruhare runini cyane mu iterambere ry'igihugu binyuze mu yandi masezerano menshi y'imikoranire n'ishoramari akabuza rero muri ibyo byose abasivile b'abanyarwanda bumve ibyo basabwa gukora bakabikora nk'abasirikare babo niba ari ukubatayari bakabatayari nka RDF yabo kugenda bakagenda nk'ingabo zabo gukora no kunoza umurimo nabwo bakazegana aho nibicu ntabwo byaba bikitwa umupaka kuri bo n'iterambere ryabo mu byo nabo bakora ku ruhande rwabo mu mirimo ya gisivile ariko kandi nyine hose abasivile baba ari abasivile ntabwo ari abasirikare bajya impaka ibindi byo nuko basunika igihe cyose no guhendahenda abasivile twe tunasobanuza byose cyangwa tukazana n'ibitabo by'amategeko ahubwo ibitanditse byose tuti ehe turiyangiye ntabyo dukora ibyo bivuye hehe nuko abasivile duteye na demokrasi mu bihugu dutuye kabitwemerera kandi hose nuko gusaho nyine nuko twibanze ku gisirikare n'ibikorwa byacyo muri diplomasi y'u Rwanda uruhare rwacyo mu bukungu n'iterambere ry'igihugu ariko nanone n'imyaka 30 yashize mu bice byose by'ubuzima bw'igihugu n'imibereho y'abagituye iterambere naryo ryigaragaza ryevogera muri byinshi kuva mu mibereho y'abaturage mu ngo zabo ibikorwa remezo ubuvuze n'ibindi nabyo tuzagarukaho ubutaha RDF chapeau.